kandi ndakwifurije byiza cyane aho dukurikiye muri aka kanya ngo ayikaze kandi mu nkuru yacu y'urukundo inkuru yiswe inzira nabwo turi buze kuza gutinda ahubwo muri aka kanya tugiye gutangira inkuru yacu iheriye ahantu hari igipangu cyiza cyane ni igipangu cy'umusore witwa Jake uyu musore uretse kuba ari mwiza ku isura ndetse no mu gihagararo ahubwo ni umusore wiyitaho cyane ahora ahumura yambara neza ndetse ikirenze byose abantu baramukunda kuko ari umusore uzi kubana neza muri quartier abantu benshi bamukundira uburyo akunda abana ikirenze byose uyu musore ni umukuru w'ibitaro byo muri ako gace akaba ari umusore abantu bose bisangamo muri iyi nzu nziza duhereyemo arimo kwitunganya ari kumwe n'umukobwa bakundana ariko uyu mukobwa we ntabwo akunzwe muri karitsiye mu uyu musore bakundana uyu mukobwa ahora avuga nabi abantu benshi bakunze kumubona rumushiha bose ndetse babibaza impamvu Jake yakundanye na Jesse umukobwa utangaje gutyo Muri kino gitondo bamaze kwitunganya bombi bahise batangira urugendo bajya ku kazi uyu mukobwa witwa Jesse ariko tutaza kubyibagirwa nawe ni umuganga muri iki gitondo bahise binjira mu modoka yabo maze nk'ibisanzwe Jake ni utwaye aragenda yumva indirimbo arishimye cyane mu bigaragara Jesse ni utangije ikiganiro mu modoka mu ijwi ryuzuye mu mushiha n'umutima mubi cyane abwira Jake ati kwanza abanza unazime ibyo biririmbo birimo biransakuriza Jake ati ariko se ko wabyutse nabi wabaye iki Jesse uyu mukobwa ati ntabwo ari gutyo urumbwira se ibyo narabimenyereye Jake ati mbona nyamara ugira umushiha Jesse ati urimo kugenda gake rwose uratuma nkererwa ku kazi kuko urimo kugenda gahoro cyane bidasanzwe Jake ati Jesse nuko uburyo twabanye uburyo witwaragamo bwarahindutse cyane wari umuntu muzima ariko nsigaye nkubona n'umutima mubi Ibyo ariko Jake yivugaga mwenyura ubona yuko nta mutima muba afite rwose na mutoya Jesse ati reka mureke nigiye kwibyariza abagore uganga mu byumvikana nyine Jesse yakoraga mu gice cyo kwa muganga cyo kubyaza ababyeyi Jake ati ariko ubundi ubasha kubyaza ute koko n'uwo mutima wawe Jesse ati umva nanjye bintera ikibazo kuko niyo mpamvu nakuyemo na kiriya kida cyawe nabonaga ntabasha kumva buriya buribwe Jake n'agahinda kenshi ati Jesse iyo nibutse ko twari twarangije gupanga ubukwe natekereza ko inda yari imaze kugira amezi abiri natekereza ko nari kuzamu papa mwiza ku bana banjye numva nahita nkwanga Jesse ati ntabwo wanyanga rero ngenda umukobwa mwiza ndi umusirimu kandi ndi ikizungerezi wanyanga se ugakunda nde mu kuvuga ibyo Jake yari yarangariye umukobwa arimo yambutsa abana abakura ruguru y'umuhanda akabageza ku muryango w'ishuri gutyo gutyo Jesse arebye umukunzi we asanga umuhungu bakundana nakira aho hafi arimo arirebera undi mukobwa Jesse ati erega n'ubundi gushurashura kwawe ntabwo gusanzwe kugeza no ku muturage nkuriya muri siriya mukobwa uwo urangarira wazagiye kumusaba urukundo ko yaruguha buri gihe iyo tugeze aha ngaha mpita nkubura mbona wagira ngo ukunda uriya mukobwa umuntu w'umwarimu kazi umuturage kuriya na ruriya rujipo yambaye Jake ati ariko wabonye ukuntu abana baba bamureba bagaseka wabonye ukuntu abana baba bamusanga biruka ngo bambutse cyangwa ntabwo ujye ubyitaho buri gihe iyo tugeze hano Jesse atangiye ibindi bitutsi bahise bagera kwa muganga aho bombi bakorera Jake yarasohotse ajya gukingurira umuryango Jesse amusoma ku itama atakazi keza mukunzi Jesse aho gusubiza umukunzi we neza arimo ararenga abwira umukunzi we ati wabimbwira n'undi utabimbwira byanze bikunze n'undi ndi buze kuza kugakora umukobwa yahise yerekeza mu gice cyo kubyarizamo Jake nawe yari muganga mukuru urebye yakoraga mu gihe bibaye ngombwa yari umwe mu bakuru b'ibyo bitaro umunsi utangiye kwira Jake yaribajije ati ariko wajya kuri rya shuri nkabaza amakuru ya wa mukobwa nabonaga yambutse abana Jake yafashe imodoka yerekezayo hanyuma ku ishuri baramwashyira arabaza maze bamubwira yuko wa mwarimu yitwa Mini bahise bamubwira yuko uwo ngo wari w'umunsi wa nyuma ku kazi ko bari baramuzamuye mu ntera hanyuma bakamujyana mu kindi kigo ikigo cyari kure cyane yaho bari batuye Direkiteri ariko yabwiye Jake ati ariko niba ubishaka nta kibazo rwose twamuguhamagarira Jake yahise avuga ati oya nta kibazo nta nubwo twari tuziranye ntabwo ari ngombwa Jake yinjira mu modoka hanyuma yitekerezaho atangira kwibaza uburyo buri munsi yageze aho hantu yumva yishimye
ndetse n'uburyo buri gihe akora uko ashoboye ngo asange wa mwarimu akirimo arambutsa abana. Mu mutima we yatangiye gutekereza ko ari amarangamutima runaka yaba yaratangiye kugira uyu mwarimu, hanyuma ahita avuga ati ibi ni ibintu ngomba kwikuramo kugira ngo ntazacimo umukunzi wanjye Jesse. Yahise ahitamo kumwibagiza kuko yanatekerezaga uburyo umukunzi we asanzwe ateye, maze agasanga ibyo ni byo ni ibintu bitazakunda. Ubuzima bwa Jack na Jesse bwakomeje kuba nk'ubusanzwe, hanyuma noneho haza gushira umwaka. Nyuma y'umwaka dutangiriye kwa muganga ahari urusaku rwinshi cyane, abantu barimo barikingiza. Hari igice kiri gukingirwamo abana ndetse n'ikirimo gukingirwamo abantu bakuru. Hari umuganga witwa Charles urimo gukingira abana, mu gihe muganga Jack we arimo gukingira abantu bakuru. Wakwibaza ngo barimo barakingirwa hari ikihe kibazo? Mu gihugu hamaze iminsi harimo indwara yitwa waga. Iyi ngiyi ni indwara ihitana mu buryo bwihuse cyane abantu bose batikingije, dore ko kino cyorezo muri iki gihugu kimaze guhitana abantu barenga 200,000 mu gihe gitoya cyane. Hanyuma rero reka twigarukire hano ku bitaro. Umukuru w'ibitaro muganga David atangije gahunda yo gukingiza atanga itangazo. Atangiye avuga ati mwaramutse neza mwese, nimukomeze mugire umunsi mwiza. Murabizi yuko rero turi mu bihe bibi cyane by'icyorezo cya waga, akaba ari nayo mpamvu twatangije gahunda yo gukingira abantu. Ntabwo mvuga ibintu byinshi, ahubwo icyo nshaka kubabwira ni uko bitewe n'uburyo uyu muti uryana cyane, abana nyuma yo gukingirwa bari buze kuza guhabwa utunini two gusinzira, ariko bakuru bo muri buze gukomeza kwihangana. Muganga akimara gutanga iryo tangazo, nk'uko bisanzwe ahandi hose abakuru bagiye ku murongo wabo, maze batangira gukingirwa na muganga Jake. Abana barimo bakingirwa bari hagati y'imyaka 8 ndetse n'imyaka 10. Muri ako kavuyo kose kwa muganga hinjiye umukobwa mu bitaro, hanyuma ari kuri telefone. Wumvaga arimo kuvuga yisobanura ku bandi bakobwa, basaga nk'abarimo baramuseka cyane. Uyu mukobwa ni imibiri yombi, mu bigaragara n'umukobwa mwiza cyane, ndetse ikindi bikaba binagaragara yuko arushye cyane. Amazina ye yitwa Mili, ni wa mwarimu kazi twatangiranye mu mwaka ushize ubwo yambutsaga abana agikora mu kigo cy'amashuri cyari hafi aho. Kuri telefone umukobwa umwe mu barimo baravugana na Mili yari arimo aramubwira ati shauri umuswa cyane kuko umuntu ungana nkawe atinya urushinge. Undi mukobwa uri kumwe nabo ngo barimo baravugana na Mili ati iyo ndwara yo gutinya urushinge narayumvise ibaho, ariko ikibabaje cyane noneho ni umuti urimo imbere. Ati umuti urimo imbere uraryana cyane. Undi mukobwa nawe ahita abwira Mili ati umva rero nkugira inama, jya ku murongo w'abana nibamara kugutera urushinge bari buze guhita baguha akanini ko gusinzira. Mili nyuma yo kumva izo nama zose yahise ashimira cyane Ange wari umaze kumuha inama, nuko arangije ahita ahitamo kujya ku murongo w'abana kuko bari buhite bahabwa akanini ko gusinzira. Abantu bari aho batangiye kumwitegereza bagatekereza yuko yasaze. Abamubazaga bose yababwiraga yuko nyina atinya urushinge ko ariko najya ku murongo w'abana bari buze kuza kumugirira impuhwe, hanyuma akamuha akanini ko gusinzira nibamara kumutera urwo rushinge. Muganga Jake nawe yari ari aho ngaho arimo arakingira abantu bakuru. Birumvikana nk'umuntu arimo gukingira abantu bakuru, akazi ke kagombaga kurangira mbere ya ka Charles wari urimo arakingira abana, hanyuma nyina akanabaha ibinini ngo basinzire. Jake amaze kurangiza abantu bakuru yaje no gufasha Charles ngo barangize kare, atungurwa no kubona umurongo w'abana harimo umuntu mukuru. Jake kwihangana byaramunaniye maze araturika araseka ahita yigera Mili, arangije aramubwira ati none se wabaye iki kuri hano? Ntabwo uri kubona yuko uyu nguyu ari umurongo w'abana? Atari ku bundi ko ndi bahari ahantu muzi habari he? Mili n'isoni nyinshi mu kwisobanura abwira Jake ati sinzi ahantu waba nzi, ntabwo natekereza ahantu ushobora kuba nzi kuko ntabwo nyituye inaha, ariko umwaka ushize nari ntuye inaha, nari umwarimu kazi hariya ku ishuri. Jake yahise yibuka yuko uyu nguyu ari wa mwarimu kazi yajyaga ahora abona buri munsi, noneho ahita amubwira ati ko wabaye mwiza cyane. Mili ahita amubaza ati wari usanzwe nzi se? Jake ahita amubwira ati narakubonaga buri munsi wambutsa abana. Mili ahita amwenyura cyane aramubwira ati yego nambutsaga abana, abana ndabakunda cyane, nari umwarimu kazi ariko nyine bampinduriye akazi banjyanye ku kindi kigo. Jake ahita ashyiramo n'akantu ko kwiyemera akavanze no guserereza, ahita akomeza abwira Mili ati uzi yuko udasanzwe, abandi bakobwa bose bazaga biruka bashaka yuko mbashyingira cyane, ariko wowe waje hano kuri kino kiganga cy'igisaza. Charles nawe araseka arangije abwira Jake ati uyu mukobwa niwe wenyine utagusariye, abandi bo nabonaga benda kwicana bashaka yuko ari wowe bakingira.
Miri wari wabuze uko abwira Jake ko atinya urushinge, yatangiye kumva Jake ari gusa n'umuserereza, yaramubwiye ati harya wambwiye ko witwa nde? Jake ati nakubwiye ngo nitwa Jake. Miri ahita amubwira ati Jake rero njye ntabwo nkunda abahungu nkawe, ntabwo nkunda abahungu bahumura, ntabwo nkunda abahungu biyitaho bambara amasaha meza, noneho bakanitaho no ku munsi w'akazi. Miri yakomeje abwira Jake ati nta yindi mpamvu yatumye ntaza hano, warurimo gukingirira abantu bakuru, atari ko natekerezaga yuko udashobora kuba wankingira neza. Nahisemo rero kwizira ku murongo w'abana. Jake yaratunguwe cyane, nibwo bwa mbere mu buzima bwa Jake yari yumvise umukobwa utamurarukiye cyangwa se ngo amusarire ngo atangarire ubwiza bwe, ahubwo umukobwa urimo kugerageza kumusenya. Jake yahise abwira Mila ati cyakoze uko nagutekerezaga niko nkubonye, ndabona uri umukobwa udasanzwe. Ati kandi umbabarire yuko nambaye isaha nziza, unambabarire yuko mpumura, umbabarire nyine kuri buri kimwe cyose cyakubangamiye kuri njye. Hanyuma nyine nta kundi ubwo muzehe Charles aze kuza kugukingira, agukingirane n'abana. Icyo gihe byari maze kuba nka saa 11 kandi Millie yarakiri inyuma ku murongo. Jake akirimo kuganira na Millie, Jesse wa mukunzi wa Jake yahise aza yirukanka ahita abwira Jake ati sweetheart, ntabwo urarangiza gukingira ngo dutahe, ndi kumva niruhiye cyane, nta n'ikintu mfite kindi cyo gukora. Jake ati nari ngiye gufasha muganga Charles gukingira abana, ibyo ngibyo ntabwo ibyo byabo bana ntabwo waza kubivamo, byihorere rwose Charles aze kubakingira. Jake yine kuko nakundi kuntu yari kubigenza yahise asezera Millie ndetse na muganga Charles, ariko agenda atabishaka, ubona yuko hari byinshi yari agikeneye kuganira na Millie. Ako kanya Jake na Jesse bakimara kugenda, byari bimaze kuba nka saa moya z'ijoro, ndetse n'inkingo zari zazanywe kuri ibyo bitaro nazo zihita zishira. Umukuru w'ibitaro yaraje arongera atanga irindi tangazo, aravuga ati abana mutakingiwe uyu munsi, ababyeyi babacyure bazabagarura ejo amasaha dore yagiye. Ubwo no muri aba ngaha muganga yavugaga hari harimo na Millie wari uri ku murongo w'inyuma. Bukeye gahunda rero ngiye nk'ibisanzwe, ariko kuko Millie yari afite akazi kenshi yaje gukingirwa byarangiye. Yanasanze muganga Charles yagiye, hari Jake wenyine. Wibuke yuko Millie yari yabwiye byinshi Jake bijyanye n'abasore adakunda. Jake akibona Millie yarishimye bigaragara, hanyuma aramubwira ati nuko n'ubundi uje inkingo zarangiye ariko n'ubundi nari kugukingira. Millie aramubwira ati unkingira se kubera iki? Jake ati ejo wari wambwiye ko mpumura, wari wambwiye ko nambaye neza, ibintu by'umweru bisa neza, wanambwiye ko nambaye isaha ihenze, none rero dore byose nabiretse, uri kubona nameze neza se? Millie yikanzemo kuko byose uko yari yabivuze yari yabivugiye kwikura mu isoni, ntabwo ari ibintu byari bimufasheho. Gusa ariko yatunguwe cyane n'uburyo Jake byose yari yabikoze, yubahirije kutambara isaha, atisize parufe nziza yari yisize umunsi wari wabanje, ndetse no mu bigaragara yararebye asanga uburyo ejo hashize yari yitayeho ntawe bihuriye n'uko yari ameze none. Millie yaratunguwe cyane, hanyuma arangije araseka abwira Jake ati uko umeze noneho ntagukunda, ubwo umeze neza rwose. Jake ati nari nzi ko wabivugiye ko ntagukingira, ariko ni wanankunda nta kibazo. Millie yahise abaza Jake ati wa mukobwa ejo wakubwiraga ngo mutaye ninde? Jake yaramusubije ati oya, ntabwo ari umugore wanjye, ariko nanone ntabwo atararangiza kuvuga Millie yahise amubwira ati oya, nta kibazo icyaba icyo yaba ari cyo cyose, nta kintu byabitwaye. Jake nawe yarasetse ndetse na Millie araseka, ariko Jake akomeza kwitegereza cyane Millie. Millie yahise amubwira ati rero kuba gukingira byarangiye, narindi mu kazi kenshi cyane, wenda ndatekereza yuko nzagaruka ejo nanjye bakankingira. Jake yaramubwiye ati nta kibazo rwose, ni karibu, niteguye kuzagutera urushinge, ubwo noneho umeze neza nk'umuntu ushobora kuba yagukingira. Umunsi wakurikiye Jake yategereje yuko Millie agaruka kwa muganga ariko araheba. Umunsi wawukurikiye nawo ntabwo Millie yigeze aza kwa muganga. Umunsi wa gatatu nibwo Millie yaje kwa muganga. Jake akimubona yarasize cyane ndetse arishima bitangaje, hanyuma kwihangana biramunanira, aza yirukanka abwira Millie ati ndumva nishimye cyane kukubona. Millie arangije aramubaza ati ushimishijwe n'iki se? Jake ahita amubwira ati nanjye simbizi, ndi kumva gusa nishimye, mfite ibyishimo bidasanzwe kubera kukubona. Jake yahise ajyana Millie ahantu bagombaga kumukingirira, hanyuma yicara mu ntebe ari nako yitegereza ibishushanyo byari biri muri icyo cyumba cyo kwa muganga.
Jackie yahise asohoka amubwiye yuko agiye kuzana urukingo. Ako kanya Miguel isagwa agacuho yarananiwe cyane. Jackie avuye kuzana urukingo yasanze umukobwa yasinziriye, ibyamuhaye amahirwe yo kumwitegereza. Yamuzaniye umusego amuzana n'icyo kwiyorosa yegekaho icyumba, ubundi arangije amubwira amagambo menshi cyane ati: unyihanganire nubwo wasinziriye, ntabwo ndi buze kugukingira, byibura ndashaka kuzongera nkakubona ku munsi w'ejo. Ndaza kukubeshya yuko inkingo zashize utahe, maze uzagaruke ku munsi w'ejo. Ntabwo niteguye kugusezera none. Jack mu mutima we yari yatangiye kwiyumvamo ikintu kidasanzwe kuri uyu mukobwa. Akimara kumubwira ayo magambo yahise asohoka ajya kwita ku bandi barwayi. Miri yasinziye igihe kinini cyane nk'amasaha atatu, yari arushye cyane, yaravuye ku kazi ananiwe bitangaje. Jack yaragarutse asanga aribwo Mira akangutse, arangije aramubwira ati: wasinzira igihe gihagije? Mira ati: cyane rwose, none se wanyingiye? Jack aramubwira ati: none se nari kugukingira ne kandi nasanze wasinziriye? Ati: ahubwo n'inkingo zashize, atubwo rero uraza gutwara nimero zanjye, hanyuma uzamvugishe ku munsi w'ejo n'igihe uzagukingira. Miri yaravuze ati: okay, nta kibazo, ejo ndumva nta kazi kenshi mfite, ubwo ngashyira nimero zanjye. Ahangaha abagabombi nibwo bahise bahana nimero. Miri yarahagurutse arangije aragenda, gusa nanone umunsi wakurikiye yaje guhamagarwa bitunguranye ku kazi. Jack yarategereje yuko uyu munsi Miri ari buze kuhagera biranga, nibwo atangiye kwiyumvamo yuko umutima we ashobora kuba yaratangiye kugira ibyumviro bidasanzwe kuri Miri, maze atekereza yuko nanatangira kugira icyo abwira Miri agomba kuba yatandukanye na Jesse wari warahoze ari umukunzi we. Ahangaha nibwo kuri uwo mugoroba Jack yajyanye Jesse ku ruhande, arangije aramubwira ati: nshuti yanjye, urabizi twakundanye igihe kinini, ndatekereza ko umwaka ugiye kuzura. Jesse ati: ako noneho uko numva urimo kumbwira ibintu by'urukundo, wabaye amahoro, utangiye ibintu by'urukundo imbere yanjye. Jack aramubwira ati: nyine niyo mpamvu nshaka kubikubwira. Ati: ndagira ngo gusa niba byagushobokera uyu munsi uze kwihangana kuri ibintu byawe biri mu rugo rwanjye, ntabwo yifuza gukundana nawe. Jesse byaramurakaje cyane, ahita amenya ibintu byose byaraho ngaho kwa muganga bari, maze arangije ahita abwira Jack ati: nari mbizi kuri imbwa, nari mbizi ko nta kintu na kimwe tuzigezaho. Jack yaramubwiye ati: nakoze uko nshoboye kose kugira ngo ibintu byacu bizagende neza, ariko mbona iby'urukundo rwanjye nawe rwose bitashoboka. Jesse yaramubwiye ati: nta kibazo ariko umuntu wese ubiri inyuma, ntabwo bizarangirira aho ngaho. Jack aramubwira ati: nta muntu ubiri inyuma, nijye wicaye ndatekereza, nsanga ko byacu bikwiriye kurangira. Jesse aramubwira ati: sawa rero, ndaza kohereza umuzamu aze atware ibintu byanjye biri iwawe. Jack aramubwira ati: urakoze cyane. Hashize igihe, buri munsi umukobwa yahise winjiye kwa muganga, Jack agatekereza yuko ari Miri winjiye. Nyamara ku ruhande rwa Miri yari yaragize akazi kenshi, yarabuze uburyo yajya kwikingiza. Yatekereza ukuntu noneho atinya urushinge, akanibaza uburyo ari Jack uzarumutera, yakwiruka ukuntu yamubeshye yuko yanga abasore biyitaho, byose bigatuma akomeza gucika intege zo kuba yajya kwikingiza. Kandi ubwo ku rundi ruhande ni nako abantu benshi mu gihugu bakomezaga kwandura, ari nako abandi bicwa na waga, indwara yari imaze gufata indi ntera ikomeye. Miri yaje gufatwa n'icyorezo ararwara araremba cyane, hanyuma inshuti ze zazi indi yavuganaga nazo ubwo yazaga mu bitaro ku nshuro ya mbere nizo zamuzanye kwa muganga. Muganga Charles, wa musaza watangiye akingira abana, niwe wakiriye izo nshuti za Miri. Izo nshuti za Miri zari zihangayitse bigaragara. Umukobwa umwe witwa Ange yabwiye muganga Charles ati: muganga rwose, reka nkubwize ukuri, uyu mukobwa yitwa Miri, ni umwana mwiza, tubana mu gipangu, ariko ndakubwiza ukuri yuko ari wenyine witonda. Ati: twese uko tureba ahangaha turabasinzi, duhora mu birori, duhora mbega mu isi yacu. Ati: ariko Miri araza akatumesera, aradutekera, aradukoropera, nyine ubyumve ngo tumubuze twapfa. Ange yakomeje abwira muganga ati: ikindi kandi ni twebwe muryango wenyine agira, ni imfubyi nta babyeyi agira, ariko akora akazi kose gashoboka akabasha kuba atiyandaritse, yewe natwe ajya tuguriza amafaranga. Ati: muga, ukora uko ushoboye kose hanyuma Miri wacu abashe gukira. Ubwo Ange yavugaga ibyo ngibyo yabwira muganga Charles, ni nako Jack yari ari aho ngaho, aho yari arimo yumva amagambo yuzuye ibitusi ya Jesse, dore ko nyine bakoranaga mu bitaro bimwe. Jack akimara kumva ibyo Ange yavugaga kuri Miri, yahise abwira Jesse ati: umva nkubwire, turaza kongera kuvugana, mbabarira njye kwita kuri uriya murwayi. None se uramwitaho? Ntabwo muganga Charles ahari, muganga Charles agiye gutaha, n'igihe uri buze kuza kuri Arizamu.
Jessica amubwira ati okay sawa muganga Charles ibyo yaramaze kubwirwa yamukoze ku mutima hanyuma abwira Ange ati humura ndaza gukora uko nshoboye kose kandi humura biri buze kugenda neza hanyuma yitabwira Charles ati mbabarira umbwire ko uyu mukobwa yitwa Milly Charles ahita amubwira ati ni wa mwana w'umukobwa yigeze kuza kwikingiza hanyuma agahagarara ku murongo w'abana ati bambwiye ibye byose Jake ahita amuca mu ijambo ati nabyumvaga ahubwo reka tugerageze tugire vuba vuba tumuvure Charles ahita amubwira ati rero nari mfitaga gahunda mu muryango sinzi niba wamfasha atararangiza iryo jambo Jake aramubwira ati humura rwose nta kibazo nubundi amasaha yo kurariza murebye yari yegereje rwose wajya muri gahunda zawe nta kibazo muganga Charles ati urakoze Imana iguhe umugisha Jake yijeje muzee Charles kwita kuri uwo murwayi nk'uko nubundi yari asanzwe abikora no ku bandi yitegereje Milly maze ari uburyo umukobwa yari yabize ibyuya iminwa ye yumye uruhu rwayi by'ibara kandi ashyushye cyane indwara yari yamufashe byari bimeze nabi Jake yari ikanze cyane atangira gukora ibizamini byose ari nako areba icyo yakora ngo mirataza kwitaba Imana bwarakeye uwo munsi nawe mwirirwaho amara iminsi ibiri akora buri kimwe ngo arebe ko Milly yakanguka Jake akaba yararaga aho ngaho hafi ku bitanda abakobwa b'inshuti za mbere nabo bazaga kumusura ariko kandi biratabasha kubavugisha kuko yari arembye Jesse wahoze ari umukunzi wa Jake yaje kumenya amakuru y'uko wahoze akundana nawe atakiva mu bitaro kubera umukobwa uharembeye ibyo muri byamuteye umujinya cyane atangira gupanga icyo gukora umunsi umwe ari nijoro ibintu byose bimeze nabi cyane Jake yataye icyizere abona yuko byanze yafashe ukuboko ikiganza cya Milly hanyuma arangije aramubwira ati Milly ntabwo nari umuzi nta nubwo nari nzi yuko nzigera niyumva gutya na rimwe nta na rimwe mu buzima bwanjye nari nariyumvishe gutya ariko ikimbabaje ni uko ugiye utanyumvise kandi nanjye narabigizemo uruhare ati hari ibintu nshaka kukubwira ikintu cya mbere nshaka kukubwira ni uko ubushize ubwo nakubwiraga ngo inkingo zashize mu by'ukuri zitari zashize nifuzaga yuko wazagaruka hano kwa muganga maze nkongera kukubona indi nshuro atukwagarukaga ahubwo nibwo wasanze zashize impamvu nashakaga kukubona nanjye sinyizi ariko nkurikije uburyo nahangayitse ndetse n'uburyo ndimo ndagutekerezaho cyane nkurikije uburyo gutabyananiye rwose Milly nubwo utarimo kunyumva ariko ndagukunda cyane Jake yakomeje avuga ati ubwo nagusangaga ku murongo w'abana waje kwiteza urushinge ku murongo w'abana byaransekeje cyane ariko kandi numva nimvisemo ikintu kidasanzwe kuri wowe umaze kumbwira yuko ariwe wambutsaga abana hariya ku ishuri nahise numva yuko umutima wanjye utambeshye nakomeje gutekereza yuko hari ikindi kintu kidasanzwe kuri wowe yakomeje amubwira ati ikindi kimbabaje rero ni uko iyo nza kugukingira mu by'ukuri biba byaragenze neza ubu ngubu utaranduye Jake yakomeje abwira Milly ati ikindi noneho kimbabaje cyane kurenzaho ni uko ari nk'aho ari njye ukwishe ati uza gusanga ndi umusore utisiga imibavu umusore utambara amasaha ahenze wari kuba warakingiwe maze nturware kino cyorezo Jake n'ikiniga cyinshi ati nari naraje gukora kwa muganga naga gukomeza gukurikira iby'iwacu kugira ngo nzite ku buzima bw'abantu noneho nakunze nyibona kuko niwe mpereyeho ngirira nabi ibyo byose Jake yari arimo abivuga Jesse ari hirya ku muryango aho yari yaje kureba uburyo bakundanaga amaze iminsi mu bitaro yita ku wundi mukobwa akiri kuvuga ibi Jesse nawe akirimo kubumviriza biri mu buryo butunguranye yatangiye kuzunguza urutoki maze mu ijwi rikirimo kurwara abwira Jake ati ntabwo ngiye gupfa humura ndacyari muzima ikindi kandi ntabwo ari we watumye nikingiza ubusanzwe ntinya urushinge ntabwo nanga abasore bagira isuku ahubwo ndabakunda cyane kuba ari wambaye isaha nta nubwo nari mbizi yuko ihenze ati napfuye kwivugira ahubwo nuko byahuye nari nabuze uko nkubwira impamvu ntaje kwikingiza ku murongo w'abantu bakuru numvaga binteye isoni njye ntinya urushinge cyane n'uyu munsi mu runtera ntabwo nzi uko bizagenda Jake utarabashaga kumva uburyo birakangutse yarishimye cyane hanyuma abaza Milly ati none se kuvuze byose iby'uko gukunda ko nta kintu na kimwe ubimbwiyeho nanjye ntabwo mu by'ukuri nzi ibintu niyumvisemo nyimara kukubona gusa icyo nzi cyo ni uko nabonye uri umusore udasanzwe kandi w'umutima mwiza ndamutse mvuze ko ngukunda naba nihuse ariko kandi mvuze yuko nagukunda nabwo naba ndimo ndabeshya ubundi se ntabwo ngiye gupfa Jake ahita amubwira ati oya nta kintu kibaye ahubwo Imana ishimwe reka njye kukuzanira amazi Jake yahise asohoka agiye kuzanira amazi Milly
Jesse nkuko abyumvise byose yarabyumvaga n'umujinya mwinshi cyane uyu mukobwa utarusanzwe wahoraga avugwaho ibintu bibi cyane yahise yinjira muri kino cyumba Miriya yararwariyemo ahita afata imiti yari aho ngaho atangira kwivangira mu icupa arangije afata urushinge ahita ashyiramo wa muti yavangavanze ahita atera Miriya aramubwiye ati none se muga kutari muramvugisha n'amahoro Jesse n'umushiya mwinshi n'umutima mubi cyane aramubwira ati ubundi wowe ntabuhuriye n'abandi bagore n'abakobwa bakunze umugabo wanjye nabonaga byibura bari abasirimu atari ku wowe w'umwarimu kazi nubwo Jake wanjye atakundaga abo bakobwa ariko nakubwiraga yuko nabona bishe hanzwe noneho wowe umukunzi wanjye arimo aravuga yuko akunda Miriya aramubwiye ati reka ngusobanurire rwose njyewe nta kintu na kimwe nigeze ntwara umukunzi wawe nta nubwo nari nzi yuko mukundana ati kandi nubwo cyaba kinahari nabwo rwose umutari ukunyica Jesse aramubwira ati ibyo ngibyo ni byo kwivugisha njyewe nta kintu na kimwe waza umbwira n'abaganga bose twakoranaga ahangaha bavugaga wo gukundana na Jake bose narabahitanye hanzwe w'akarwayi kadafite ishingiro Jake ako kanya yahise yinjira avuye kuzana amazi hanyuma rero ahita abwira Jesse ati Jesse ntabwo ndi igicucu nta nubwo ndi ikigoryi nta nubwo nkuyobewe twabanye igihe gihagije uratekereza yuko nari kugusigira imiti yo kwica umuntu muri bino bitaro nari njye wese ko wakwinjira ahangaha ugakora ibibi iyo miti yose wavangavanze ni inkingo nagira ngo mubwire yuko aribo maze gukingira miri muri aka kanya Jake yakomeje abwira Jesse ati bari barambwiye yuko ari we wishe muganga Jane ndetse na Clarisse ariko ntabwo nabyemeraga ntunguwe no gusanga umukobwa twasangiye byinshi mu buzima bwanjye ari umwicanyi ako kanya Jake yahise ahamagara polisi nayo ntiyatinditi agera hanyuma rero polisi itibwira Jesse ati ukurikiramo icyaha cy'ubwicanyi ihita imwambika amapingu iramutwara Miri yabwiye Jesse ati nta kindi nagusabira Imana ikubabarire Miri yaje gukira maze Jake ajya kumusura mu rugo hanyuma baraganira ari nabwo bwa mbere Miri yarabwiye Jake yuko amukunda bahise batangira gupanga ibijyanye n'ubukwe ari ubukwe bwitabiriwe nabo mu muryango wa Jake aho bakunze cyane umukobwa noneho muzima umwana wawe yarabazaniye bitandukanye n'uwo yari yaraberetse mbere w'umwicanyi baje kubyara nuko Miri akomeza akazi ke k'ubwarimu muri cya kigo yakoragamo mbere Jake ubwo yajyaga ku kazi yabanzaga kumufasha kwambutsa abana bose hanyuma agakomereza kwa muganga Jesse we akaba yaje gukatirwa gufunga imyaka 30 kuko yaje kwemera icyaha wakoze cyane gufata umwanya wawe hanyuma ukadukurikira mu nkuru yacu y'urukundo yitwa inzira niba wifuza kuzajya ukurikirana izindi nkuru z'urukundo ukore subscribe hano kuri aba Yvette Sandrine hanyuma kandi niba wifuza yuko hari izindi nkuru z'urukundo twazagukorera ubitwandikire mu bitekerezo ukomeze kugira ibihe byiza.